Banyarwanda kazi, banyarwanda mwese aho muri abakunzi ba Radio Iteme namwe banyamuryango urunana nyarwanda rurani impinduka twongeye kubasuhuza. Turi mu kwezi kwa mbere 2023 umwaka utoroshye ku banyarwanda bose. Uyu munsi tuje mu kiganiro mumaze kumenyera kandi mumaze gukunda, rubyiruko kanguka. Iki kiganiro kugira ngo abantu bajye bumva neza ibyo tuganira n'impamvu tubiganira, kigamije kongera kubwira urubyiruko rwo mu Rwanda ko mu by'ukuri ari rwo mizero y'ejo hazaza, kurwereka ko inzitizi bahura nabyo, inzitizi bahura nazo, kubereka ko ibitagenda neza mu gihugu, kubereka ko ubukene bafite, kubereka ko ubutabera batabona, kubereka yuko kutubaha uburenganzira bwa kiremwa muntu bahura nabyo. Ibi byose biterwa na leta mbi ya FPR itegekwa na Perezida Kagame. Iyo tuvuga ibi bibijyanye n'urubyiruko, turavuga ubukene bukabije, turavuga inzara ikabije, turavuga abana batabasha kwiga bikamwoka kujya gukora imirimo iciriritse kandi itabahesha agaciro, ahandi ibanda cyane cyane ku bakobwa ariko n'abahungu nabyo bibabaho. Turavuga kubana ku rubyiruko rubura amahitamo rukajya kuba mu bihugu by'amahanga, izo nzira banyuramo ziba zigoye, ubuzima babamo mu bihugu by'amahanga wabugoye. Turavuga urubyiruko rugiraho rukambuka rukavuna muri Afrika rukajya gukora mu bihugu bitandukanye byo ku isi. Hari ibihugu bageramo bikagenda neza, ibihugu byateye imbere, ariko hari n'ibihugu bageramo ugasanga barakoreshwa uburetwa, ubucakara, abantu bajya mu bihugu by'Abarabu bimwe na bimwe. Ibi byose bamwe mu bantu badatekereza dakunda igihugu, badakunda abaturage, bazavuga ngo bajyaga hehe. Ariko nta muntu uva iwabo ameze neza. Umuntu ava mu gihugu cye kubera ko ashaka kujya ahantu heza kurusha mu gihugu cye. Nugiye mu kazi ahandi hantu, abakagiye kubera ko ako kazi arabona ko kamuha umusaruro urenze ako yabona mu gihugu cye. Ndihanganisha rero urwo rubyiruko rwose rukomeje guhura n'ibibazo bikomeye, harimo abicwa ntitumenye ko banishwe bakagwa iyo mu mahanga, abana b'u Rwanda, harimo abafatwa ku ngufu ntitumenye ko byagenze, bakabura ubutabera, ubutabera batabonye mu gihugu cyabo bakanabubura mu gihugu bagiyemo. Ibi byose ni ingaruka za politike mbi ya FPR. Iyi FPR tuvuga ahangaha ngiye kwibanda ku banyamuryango bayo, baba abitwa ko ari abimena, baba ari abasanzwe, baba n'abangaba bakomeje kurahira muri FPR. Ndagira mbabwire ko amateka ikintu azibukiraho FPR ari ukubeshya kuva hasi kugera hejuru. Ayo mateka tuzayibuka kuri FPR, namwe muri mu bo tuzibukiraho ayo mateka nimutitandukanye nayo, kubera ko FPR mu by'ukuri n'agaco n'agatsiko k'abantu bake cyane bafite imbaraga z'umurengera mu gihugu, bategeka icyo bashatse cyose mu gihugu. Abandi mwese muri abantu baza gukoma amashyi, muri abantu batereka aho ngaho, ari nabyo tuzakwendera muri iki kiganiro mu kanya ndababwira ingingo tuganiraho. Ariko ni ngombwa ko mbere ko dutangira ikiganiro mwumva neza aho tuva naho tugana. Ikiganiro kibana ku rubyiruko kugira ngo rumenye FPR neza iyo ari yo. Ntabwo tugamije kugereranya ubutegetsi ko bwagiye busimburana mu mateka yaranze u Rwanda. Ariko byumvikane neza ko ku rubyiruko iyi FPR irarurembeje, kandi impinduka urubyiruko rushaka ntabwo ruyisaba FPR. Nta nubwo ari impinduka ishingiye ku gukumbura ibindi byabanjirije FPR, ni impinduka igamije guca ukubiri n'ikintu cyose kibi kibaho cyaba gituruka mu byitwa ubutegetsi cyangwa se mu buyobozi. U Rwanda rugendera ku mahame ya Repubulika, bivuga ko ubutegetsi ari ubw'abaturage, ntabwo ubutegetsi ari ubw'umuntu umwe uza kwigira akagarara imbere y'abandi. Igihe kirageze cyane cyane muri uyu mwaka ko tuvuga ibintu uko biri. Ufite kamere mbi tukabivuga, ufite ubugugu tukamuvuga.
ufite ubutindi tukamuvuga, ufite ubugome tukamuvuga. Abanyarwanda twanyuze mu bibazo byinshi, hamenetse amaraso y'inzirakarengane atagira ingano. Ntabwo bigomba gukomeza hejuru y'ibyemezo bifatwa n'abantu bake cyane. Imbere ya miliyoni hafi 16 niwe zitararenga z'Abanyarwanda. Mbere yuko mbabwira abantu turimo muri iki kiganiro ndetse n'ingingo tuzaganiraho, ndagira ngo maze ntanga ubutumwa. Twagiye twumva indirimbo nyinshi zagiye ziririmbwa n'amatorero y'indahemuka n'abandi isamaza, baririmba FPR, baririmba imigabo n'imigambi yayo, amahame shingiro yayo, baririmba ubutwari bw'ingabo za RPA ku rugamba. Hari abo baririmba n'abantu nk'abaye intare Kayitare intare batinya, ibintu bisize neza, bigaragara neza, bibengerana. Ariko tugiye kureba umusaruro wavuye muri ibyo byose, umuntu wavuga ko uwo musaruro awishimiye yaba ari umuhemu cyangwa se yaba ari umuntu wiyanga. Indirimbo aho baririmba intare batinya, iyo ntare batinya ntabwo yigeze yicwa n'ingabo za XFAR, bari bahanganye, uwayishe arazwi. Muri iyo ndirimbo hari abavuga ngo ntidusenya turubaka. Ariko ni iki cyiza cy'Abanyarwanda FPR itashenye? Ari ireme ry'umuryango yarabishwanyuje, aho umugore atinya umugabo, umugabo agatinya umugore, umwana agatinya ababyeyi be, umuryango ugatinya umukozi wo mu rugo, ugatinya umuzamu, ngo ni maneko, ngo baraneka, ngo baratanga amakuru, ngo babafunge. Iterabwoba rya FPR. Ireme ry'uburezi ryarashwanyutse. Mwabonye abavugizi ba FPR uko bameze, mwabonye uburere bwabo. Ikintu cyo gukunda igihugu byanyabyo baragishenye. Ntabwo wakwambura abashoramari ibyabo, kandi ari abantu bahakazi abaturage, ngo uvuge ngo urakunda igihugu. Ntabwo wafata abantu bose b'abanyabwenge ngo ubice. Abasizi, abaririmbyi bakundwa bose ngo ubice, ngo uvuge ngo urakunda igihugu. Ntabwo wakunda igihugu ngo noneho ukimenemo amaraso y'abana bacyo. Kandi iyo tuvuze kumena amaraso, ni amaraso y'Abanyarwanda b'ingeri zose. Hano muri iki kiganiro ntabwo tuzigera tugwa mu mutego wo gusumbanisha impfu. Tuzazivuga uko zabaye n'uburyo zabayemo, ariko tuzakomeza duhamye ko Abanyarwanda bishwe barengana ku mpamvu zo gufata ubutegetsi. Ubukungu bw'igihugu bwarapfuye, nta munyarwanda utunze. Abatunze ibyabo baratanga imisoro y'umurengera, abadatanga imisoro baramburwa ibyabo, abandi ntacyo bafite, kugira n'uwo leta yambura abantu ubutaka bwabo. Ubwisanzure yarabushenye, imyidagaduro yarabishwanyuje byose. Muzi byagiye biba mu bijyanye n'umupira w'amaguru, gijandikamo abasirikare bakomeye mu gihugu, amakipe amwe agatoneshwa andi ntatoneshwe, bakagira none bafata ibyemezo kugira ngo amakipe amwe bayakumire andi ntibayakumire. Ibi tuzabigarukaho nyuma. Umuco barawushwanyuje nawo, barawusenye. Kera Abanyarwanda baratabarizanyaga, ubu basigaye bagambanirana. Hari indirimbo zirimo ngo hari igihe muzambura nagiye guhoza abana b'u Rwanda. FPR ya Perezida Kagame, mwahojeje nde ko namubwanye mutikunda, kubera ko amaherezo yanyu azabereka ko mutikunze, ko ahubwo mwaje kuriza abana b'Abanyarwanda bose iyo bava bakagera. Hari aho muvuga ngo
ubwo FPL umuryango w'abanyarwanda umuryango urimo abantu bafitanye amasano bahuje umuco bahuje indagaciro bafite ibyiza bahuriyeho bituma bakomeza kuba umuryango mwabibye inzangano mu gihugu aho abantu banenga leta mukabikoma batakunenze wowe bakunenze wowe utukana banenze leta mu mikorere mibi yayo na ugatukana muco w'inzangano kumva ko umuntu agomba kubona promotion mu gisirikare cyangwa mu gipolisi kubera ko yagambaniye mugenzi we ubwicanyi busigaye bufatwa nk'ikintu cyoroshye niba umuntu ateye ikibazo mu mwice ibintu byoroshye mwateje ubuhunzi bukabije abanyarwanda bamwe muri mwe mwarwanye muri impunzi uvuga ngo muje kubirwanya ariko abanyarwanda baracyahunga nta wundi uzabazwa atari mwebwe mwabibye ubwoba mubyo mwita ngo umuryango inzara imirire n'abantu ubusambanyi bwarimakajwe mu gihugu aho usanga abantu bumva umupira w'amaguru abandi bakajya gusenga abandi bakikorera ibiganiro by'ukuntu ngo basambanye ibyo akaba ari byo mushimagiza ariko uvuze ko ari ibintu bitagenda neza mu gihugu ikigarasha umwanzi mufunge ingiro zirahari zabo mwafunze zabo mwishe n'abagize amahirwe bagahunga ngo mufite umuryango ariko binarenzeho mugeze nawo mucuruza abantu yitara abanyarwanda mucuruje hanze mujya guhaha ntuhaha mu isoko abanyamahanga babimukira bajya gushaka ubuzima mu bindi bihugu hejuru y'amafaranga mukajya kubazana mu gihugu kandi mwarazanye politiki mu myaka ishize ngo igihugu cy'u Rwanda ni gitoya ngo abantu ngo nibabone imibyaro ariko mukakizanamo abanyamahanga mukabazana abanyarwanda inzara ibamereye nabi ibica buri munsi haramuga ngo dufatane urunana muri izo ndirimbo zose ni mukuvuga zagiye zivuga ibigwi bya FPL zitakanwa amahame ya FPL dufatane urunana abanyamuryango benshi ba FPL barishwe urwo runana mwarufatanye gute niba kandi muri umuryango w'abanyarwanda abanyarwanda mwishi urwo runana mwarufatanye gute urungano rw'abana b'u Rwanda kuri mwe ni urungano koko urungano muraza mukarwica mukarushora mu ntambara zitungukira igihugu mukabicisha inzara mukabakenesha nkana mukica ireme ry'uburezi kugira ngo badatekereza mukabaroga mu mutwe mubabwira amateka atarabayeho hari n'ibindi byinshi ariko ibi byose kirenzeho mwafashe ubutegetsi mumenye amaraso menshi intambara mwashoje mvuga ngo muratabara igihugu yamenye amaraso menshi igira n'ingaruka nyinshi ku banyarwanda bose b'ingeri zose uretse kwica kumena ayo maraso no kubeshya rubanda FPL niki mushobora kubeshya rubanda ko mwakoze kizima mu gihugu ni nayo mpamvu twahagurutse ibyo byose mvuze bishingiye ku guhaguruka kwacu kandi iterabwoba ryanyu ubwicanyi bwanyu ubuhemu bwanyu ubugambanyi bwanyu munyangire gusenya abantu mu miryango ayo marozi ntacyo azadutwara twagurukijwe no gukunda igihugu nyabyo ntabwo rero wakunda igihugu udakunda abaturage bacyo abaturage bagenzi bacu ntabwo muzaduhagarika impinduka dushaka ntabwo muzazihagarika zizabaho turabasabira gusa ngo zizabeho namwe muriho
kugira ngo mubone ibyiza abanyarwanda bakunda igihugu bashobora gukorera igihugu cyabo. Uyu munsi natinze tugiye kuganira ku ngingo ebyiri, ingingo zirebana n'abantu bitwa ngo ni intumwa za rubanda, tukaza no kuganira ku rugendo cyangwa ku gikorwa ministre w'urubyiruko, uwitwa ko ari ministre w'urubyiruko, ingirwa ministre w'urubyiruko yagize aganira n'urubyiruko arubwira ko mu Rwanda hari amahirwe menshi urubyiruko rugomba kubyaza umusaruro. Ibi bintu ndabaraye umunsi twagize ubutabera buzima kandi umunsi uzabaho, hari abantu bazabura uko bisobanura imbere y'ubutabera kuko bazerekwa amagambo yabo, ibikorwa byabo, bazerekwa ingaruka byageze ku muturage. Murajya gufata abana bicwa n'inzara, mwicisha inzara, mubukenesha nkana, mubishaka muti hari amahirwe yo kubyaza umusaruro. Ayahe mahirwe? Amahirwe afitwe n'abo bana bari mu butegetsi bo hejuru gusa, ndetse na bamwe muri abo barafite ubutegetsi harimo abana mwimya amahirwe kubera mu nyangire no kwikubira n'ubutindi n'ubugugu n'ubwoba n'ubusambo. Sindi butinde rero izi nyungu tugiye kuziganiraho, ndagira ngo mpikaze urubyiruko rwiyemeje guhaguruka, nanabashimira ku butwari bwabo. Dufite uyu munsi Ngabo Patrick ndetse na David Kayitari. Nkuko mubizi, Ngabo Patrick yaje kuza mu biganiro byacu twarabitangiye kandi na n'ubu ngubu aracyahozaho mu kuvuga icyo atekereza nk'umwe mu bagize urubyiruko. Ngabo Patrick niwe namubeshya ashobora kuba yaravutse jenoside yaranarangiye. Mu mikurire ye yabwiwe byinshi byiza bimutegereje, ariko byabaye ngombwa ko ava mu gihugu kugira ngo ajye gushaka imibereho. Tugwe na David Kayitare uri mu Rwanda i Nyagatare, ubutwari bukomeye bwo kuvuga ibitagenda mu gihugu kandi akabikora azi neza ko hari abandi babikoze, abacyuma Hassan ba Karasira ba Rashid n'abandi benshi n'abanyepolitiki sinabavuga bose, si ukubibagirwa ariko sinabavuga bose. Nawe aravuga ati nibashaka bazakora ibyo bashaka ariko ngomba kuvuga. Ibi ngibi nibyo FPL itazigera itangira niyo yabigenza gute, mwazana imbunda, mwazana misile, mwazana ibitutsi, ntago bizatangira aba bantu bahagurutse. Ndagira ngo mbahe ikaze muri iki kiganiro, reka mpere kuri Ngabo Patrick mbanze numve ko mikro imeze neza, ugire ufate n'umwanya usuhuza abadukurikiye unatubwira uko umeze muri iyi minsi, ufate nk'inota ibiri hanyuma na Kayitare mu ijambo. Ngabo, ijambo ni ryawe. Murakoze cyane, natwe tumeze neza, turakomeye cyane, dusuhuza n'abadukurikiye. Tuba tumaze iminsi tutabonana nabo ariko ntabwo ari kubera impamvu zacu bwite. Ni ubuzima bwo kuba mu bihugu bitari ibyacu nyine, tuba tugomba rimwe na rimwe kwigomwa nyine tugakorera ko bwacya kabiri nyine. Nabo barabizi, abantu bose barabizi ubuzima turimo nyine. Ya, murakoze cyane, ndumva ijambo naribasubiza. Urakoze cyane Ngabo kongera kwifatanya natwe mu kiganiro, turatangira kuganira mu kanya. Reka numve noneho na David Kayitare nawe nibatwumva n'abasuza abadukurikiye. David, wawe twumva. Ndakumva neza, abashuje cyane Cire na Patrick Ngabo, ndabakashije cyane, ndabashuje. Dore twari tumaze igihe tutaganira ntacyo tuvuga ku gihugu cyacu n'imibereho y'Abanyarwanda n'ibibazo byugarije u Rwanda, ariko iby'agaciro turashimira Imana ko twongeye tugahura tukaganira. Nanone ndashimira Imana ko yaturinze kugeza uyu munsi nyine twongeye guhura.
hani Nyagatare turaho nk'ibisanzwe indirimbo ni ya yindi aba abadekuraja aba kanga kanga ariko ntago bizamagarika n'umuri nafashe icyemezo nta muntu ngishije inama kubera ko nabonaga ari birenze nabonaga ko ntagomba kurebera nabonaga ko ntagomba gambanira igihugu cyanjye n'abanyarwanda ngo ndebere amabi y'ubutegetsi bubi buri hano mu Rwanda nitamo kuburwanya kurwanya imiyoborere mibi imitegekere mibi ntago ndwanya umuntu ntago ndwanya kuko sina nabazi bamwe gusa mbona imiyoborere yabo imitegekere yabo akaba ariyo ndwanya akaba ariyo mvugaho ko igomba guhinduka cyangwa se agashaka ubundi buryo. Urakoze ndasuhuza n'abanyarwanda batwumva n'abazakumva bose ndabatahije kandi bakomeze bihangane muri struggle turimo hano mu Rwanda y'inzara y'ibibazo by'ubukene ibibazo bikomeye cyane biri hano mu gihugu ekonomi imeze nabi cyane no gusengera abanyarwanda bihanganisha rero abo bose bari batameze neza ari abatameze neza batabitewe na leta cyangwa se n'imitegekere mibi abo baba bahari ari aba fite ingaruka z'imitegekere mibi ubutegetsi buri hano mu Rwanda bose ndabihanganisha. Urakoze nagusubiza ijambo tugakomeza tukaganira. Urakoze cyane Muvandimwe Kayitare ndetse na murumuna wacu Ngabo kongera kwitabira iki kiganiro. Tuzakomeza duhozeho ibyo dushoboye tuzabikora, abanyarwanda bazatugaye ibyo tudashoboye ariko ibyo dushoboye ibyo tuzabikora. Ntatinze rero mu Rwanda ngo hari Repubulika. Repubulika bivuga ko hari inzego eshatu z'ubutegetsi cyangwa z'ubuyobozi arizo Inteko Nshingamategeko, hakaza guverinoma bita nyubahiriza tegeko kubahiriza amategeko yatowe mu Itegeko Nshinga, hakaza n'ubutabera bugomba gucunga bukareba ko ibyo byose bikorwa neza, ibikozwe nabi ababikoze nabi bakabihanirwa cyangwa bagakosorwa bakagororwa. Nicyo prizo zimaze cyangwa nibyo ibihano bimaze no kugororwa kugira ngo ukore neza, hanyuma abarenganye nabo bakarenganwa. Tugiye kwibanda uyu munsi ku rwego rw'intumwa za rubanda abitwa abadepite, ndetse mu Rwanda bashyizeho n'ikintu kitwa ngo abasenateri. Sizi impamvu tugikeneye kubera ko aba badepite byumvikanye henshi ko batanatorwa n'abaturage, none se n'impamvu batatorwa n'abaturage babi intumwa za rubanda gute? Ariko binarenze ibibazo bikomeye byugarije igihugu tuvuga abandi bantu bavuga babayemo, abadepite ntacyo bajya bavuga, bagaragara mu gushimira Perezida wa Repubulika, kwishimira imiyoborere myiza, kwishimira ko u Rwanda ngo ari nyabagendwa, kwishimira ngo iterambere riri mu Rwanda, bagaragara mu bintu kuri njye nakwita guhakirizwa. Ndagira ngo rero nkamwe mu bagize urubyiruko mu bantu muheruka mu Rwanda vuba aha, mu bantu muri mu Rwanda kakanya, ndagira ngo iki kintu mugire icyo mukivugaho. Ntabwo ndi bubaze ikibazo cyangwa iki, ariko abadepite bo mu Rwanda bamaze iki, bashinzwe iki? Reka mpere kuri David Kayitare, wenda utubwire uko ibyo bintu bibona, hanyuma Ngabo nawe araza kukunganira. Ijambo ni ryawe. Urakoze Muvandimwe Ashire. Hano mu Rwanda dufitiye ibibazo byinshi cyane, ibibazo byinshi ariko hari igihe ibibazo biba bihari ariko ari ibibazo rusange biri komoni, urabona nk'ibiza nka za corona, za Ebola, ibyo ngibyo ni ibibazo biza bidafite aho biturutse. Ariko ibibazo nshaka kuvuga hano mu Rwanda ni ibibazo bifite aho biturutse, biterwa n'ubuyobozi bubi, biterwa n'imiyoborere mibi. Uyu munsi uravuga ku Inteko Ishinga Amategeko cyangwa se intumwa za rubanda, njyewe ndashaka kugira ikintu nabivugaho mu bibazo dufite nk'abanyarwanda
hano mu Rwanda harimo n'ikibazo giterwa n'izo ntumwa za rubanda kuko nabuzirindi zina narigi nazita izo ntabwo ari ntumwa za rubanda nkuko iryo zina rimeze ahubwo ni ikinyuranyo cyazo ko n'abantu baba bagomba kuvuganira ababatumye cyangwa se abo bahagarariye mu nteko kugira ngo ibibazo byabo cyangwa se ibitekerezo byabo bijye ahagaragara bishakirwa umuti cyangwa se gira ukundi kuntu bikemurwa biratangaje rero hano kuba mu gihugu ubundi tumenyereye ko abadepite cyangwa se izo ntumwa za rubanda zisubira no gusura bazitumye bakareba ibibazo bakareba ibyo bagomba gukemura ibyo bagomba gukora hamwe n'ababatumye cyangwa se n'ababatoye cyangwa nabo bahagarariye ariko mu by'ukuri biragoye kuba hano mu Rwanda umuntu ushobora kumubaza n'umuntu umuhagarariye mu nteko ngo azamukubwire ariko mu bindi bihugu y'abaturanyi usanga umuntu buri muntu buri district umuntu uyihagarariye azwi uhagarariye abantu runaka ari umuntu uzwi bamuzi abahagarariye bamuzi buryo niyo ugiye ku umuntu avuga ava muri district runaka nko mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda bahita bamumenyera ku mudepite uhagarariye iyo district ariko hano mu Rwanda abadepite cyangwa se intumwa za rubanda dufite akazi kazo no gukoma mu mashyi niwo murimo bahemberwa reka ntange urugero kuri biriya bibazo by'i perezida aherutse kuvuga ibibazo by'imisoro ni ibibazo yavuze ibintu bitatu niba ntibeshye imisoro transport ikindi hari n'ikindi ndaza ndakibuka nkivuge mu kanya ariko accountability yavuze accountability ibintu bitatu ariko mu by'ukuri ibyo bibazo perezida yavuze ko ahugiye kuvuga bimwe mu bibazo biri mu rwo bihari bimwe yavuze bikeya ibibazo ni byinshi cyane ahubwo ibindi bibazo bikomeye birimo imiyoborere cyangwa se dictatorship n'ibindi byo ntago yabivuzeho ariko mu by'ukuri biriya bibazo n'ibindi byinshi cyane atavuze ni ibibazo bimaze imyaka myinshi mu Rwanda ibibazo bihora bivugwa ikintu cyantangaje nuko ngo nawe abiyumvishe vuba kandi bimaze imyaka myinshi cyane abantu batezwa cyamunara abantu bataka imisoro bataka transport ahubwo sinzi impamvu wagira ngo nawe ngira ngo perezida ntabwo aba mu Rwanda kuko ni n'uruhinja n'umwana mutoya arabize arabyumva nkanswe perezida uri update uyoboye igihugu aho ngaho sinzi niba ibyo yavuze ari ukuri ko nawe yabyumvishe kuko bimaze yakaba yarabyumvishe kera uriya ni umurimo David ihangane gato n'akantu gato nshaka kuvuga gato cyane yego ukuntu u Rwanda ruteye ngira ngo nawe urabizi uzi ko guhera ku uwo bita ngo mwasibo aba ari umuntu utanga amakuru mu gihugu bikagenda bizamuka buhoro buhoro ku buryo amakuru agenda akajya muri presidence amakuru y'igihugu cyose nta kuntu rero perezida wa repubulika n'imiterere ye n'ukuntu akora na sisiteme yashyizeho nta kuntu yavuga ngo nibwo yabimenye bira ni ukubeshya bira ni ugushaka kwerekana ko we ari muzima ko ahubwo abamunaniye ari abandi bakozi ba leta njye ni uko mbibona kuko nta kintu perezida Kagame atazi hajya n'umuturage asagura nabo izo ntumwa za rubanda warumva azikoma ati kuki biba ngombwa ko njya kuvugira abaturage cyangwa njya guhura n'abaturage muhari mba mwakoze iki ubwo urumva rero ko ni ikibazo cya sisitemu ariko nagira ngo ukomereze aho ngaho ariko badukurikira ntibakeye ko twigiza nkana perezida wa repubulika aba yabyumvise ahubwo ntabwo bimushishikaje
abivuga gusa iyo akomerewe agira ngo abaturage bongere bamukunde bamujye inyuma yongera divize abaturage ku icyo gihe harabavuga bati ntako atagize abandi bati nta kigenda cye urumva ni indi divizio abakoze mu gihugu komeza komeza urakoze muvandimwe kunyunganira ntekereza ko ibibazo by'imisoro ibibazo bya ekonomi cyangwa se imikorere hano mu Rwanda business ibintu bijyanye n'inganda ibintu byose bya bijyanye na trade hano mu Rwanda abantu baratatse abantu batejwe cyamunara imitungo yabo business zabo kubera imisoro ihanitse aho president yavuze ati kwaka imisoro myinshi siko kubona guhanika imisoro siko kubona imisoro myinshi sinzi impamvu rero ibyo byose biba byarabaye bikamara imyaka 20 bikabamara igihe kirekire kingana gutya abantu barebera warangiza ukavuga ngo ngo nibwo ubyumvishe ibyo ngibyo ngiye ntabwo twabyumva kimwe na perezida nubwo kutumva kimwe ibintu na perezida hano ari icyaha yewe ntabwo twabyumva kimwe ntabwo ntabwo nanjye mbibona uko yabivuze wenda atekereza ko ari uburenganzira bwanjye kugira icyo mbivugaho nta kosa mfite ntaki ariko hano mu Rwanda ubu ngubu tayaje mu ijambo ni bunyemereye nkika ko kuri iyo ngingo kiri no kwisobanura kubera ko niba kugeza aka kanya ubanza n'umudepite wawe utamuzi cyangwa ataraza no kubareba ngo muganire nibyo bintu bitarabaye uzabivugiraho bakumva kuko iyo umudepite muhuru ukavuga icyo kibazo kandi kigakemurwa ndahamya neza ko ubu utari kuri radio uvuga kandi ndanahamya kuri radio wenda nayo yari kubidahari impamvu rero byose bihari nuko ari akazi kaba katakozwe kandi bifite aho bipfira wasubirana ijambo nako nagira ngo nkunganire kuko udakeneye kwisobanura rwose kuri za Repubulika ngo hari ibyo ngo mutemeranywa hari inshingano ze abatujuje ijambo ni ryawe urakoze umuvandimwe kunyunganira no gutanga igitekerezo mu by'ukuri abantu nshimira ntabwo nshobora gushimira abadepite kuko nta kintu bamariye abanyarwanda ahubwo hari abantu bakomeza bagenda batera kamu bavuze induru bavuga ati abanyarwanda baratsikamiwe ntabwo bayobowe neza abo ngabo ni abantu bo muri opozisiyo ibitangazamakuru bimwe na bimwe nubwo binize bidakorana mu bwisanzure nibyo bigenda bishyira hanze ibibazo by'abanyarwanda nibyo bigenda bivuga akababaro k'abanyarwanda n'abantu bo muri opozisiyo batandukanye organizasiyo zitandukanye ariko urunana ni ya mbere mu kugaragaza ibibazo abanyarwanda bafite biterwa n'ubutegetsi bubi buri hano mu Rwanda ntabwo wenda navuga ngo nyigire ya mbere kubera ko nanjye ariho nisanga ariko nayo iri mu bantu bafasha abanyarwanda mu kugaragaza ibibazo abanyarwanda bafite no uburyo byakemuka ntekereza ko ari naho ibyo byose biva ibyo byose biriya perezida yavugaga yuko abyumvishe vuba aba yabibwiwe yabyumvishe abantu batandukanye badashima imiyoborere cyangwa imitegekere yuko ategeka cyangwa se ategetse abanyarwanda n'iryimuye naho kandi nkakomeza nsaba abo bantu bose bagenda bavuga ibibazo bagenda bakomeza bavuza induru barakamu bavuga bati murekeraho ngaho guhemukira abanyarwanda gufunga abantu kubuza abantu gushimuta n'ibindi bibazo byinshi bitandukanye birimo n'ibingibi by'imisoro
ndakomeza nshishikariza abo bantu bose bakomeza mu buryo butandukanye ko bakomeza dore birimo biratanga umusaruro dore ibi biganiro turimo gukora birimo biratabariza abanyarwanda bigatuma na leta cyangwa se n'ubutegetsi buriho bugenda bugira ibyo buhindura n'ubwo bwisamye bwasandaye ibintu bimaze imyaka 20 na ntabwo byari bikwiye kandi bigaragara ko ari ukubikora nkana ari ukubikora babigendereye rero kuba ndimo nenga ubutegetsi buri hano mu Rwanda kandi ndi hano mu Rwanda ntabwo ari icyaha n'ubwo nshobora kujya kumva nafunzwe cyangwa se nabuze ariko mu by'ukuri ubu ni uburyo bumwe mu bukoreshwa mu kubaka igihugu mu gutanga ibitekerezo igihugu kigateye imbere nuko mu bihugu bimwe na bimwe birimo igitugu dictatorship aho kugira ngo bakemure ibibazo mu buryo buri peaceful mu buryo buri bwo kumvikana no kuganira guhanahana ibitekerezo ibibazo babikemura hamenwe amaraso muvandimwe rero ndumva ari icyo ngicyo navuga ku badepite ariko ibyo kuvuga ku badepite ni byinshi ko abadepite na bivuze haruguru ko umurimo wabo ari ugukoma mu mashyi no gutora amategeko atari favorable ku Banyarwanda kubera ko iyo misoro yose n'ibyo bibazo bindi bigenda bigonga Abanyarwanda bishyira ubu Abanyarwanda mu bushobozi badafite bishyira Abanyarwanda muri denja ibyo byose bitorwa n'amategeko abadepite cyangwa izo ntumwa za rubanda iziyita intumwa za rubanda kuko ntago ari intumwa za rubanda kuko zifite uwo zikorera ibyo byose ayo mategeko agonga aba yatowe n'abanyarwanda iyo misoro yose bayashyizweho n'abo badepite ariko mu by'ukuri nta cyiza bifuriza abanyarwanda ahubwo bakora mu nyungu zabo nabo ariko ntabwo bakorera babatumye nk'uko bitwa nk'uko izina ryabo ribisobanura vandimwe nagusubiza ijambo nawe ukagira icyo ubivugaho bakomeza tukaganira urakoze urakoze cyane muvandimwe Kayitare uti abadepite ntabwo bakorera abaturage ahubwo imirimo bashinzwe ni ugukoma amashyi no gutora amategeko atajyanye n'inyungu za rubanda ahubwo ajyanye n'inyungu z'abantu bamwe cyangwa z'umuntu umwe Ngabo Patrick ibintu tuganiriye nawe urabizi urabisobanukiwe wowe utarava mu Rwanda bigize uhura n'umudepite wawe hari icyo yigeza gufashamo kandi unatubwire uti unatubwire icyo abadepite mu Rwanda ubona bamaze ukurikije ko Rwanda rumeze ijambo ni ryawe Petit Frere murakoze cyane mbambuze naho mbere gusa icyo navuga kuri ku badepite sumu ni iki koko kuko ari rero tuba tuvuze n'iki jambo rimwe na rimwe rigakama neza burundu rikabura nka buri cyo mbivugaho nyine kuko si ndavuga iki ku badepite ntabwo nabeshye umuntu tureke n'uvangiye ku giti cyanyu mvugire n'abandi wenda muri rusange bakakanya igihe ukamutungura mu Rwanda uvuga se umudepite wawe amaze iki cyangwa kumara iki cyangwa inyungu ziwe nizi cyangwa akamaro kiwe ni akahe ndahiye kumara mu ijuru harimo abantu batazi n'icyo badepite bamaze nkanjye nivuze ku giti cyanjye icyo navuga ku badepite njyewe sibye no kuba wenda ari abadepite sinzi n'ikintu n'impamvu babita ngo ni abadepite kuko ntacyo bamariye abaturage pe hari ibyo bamariye sibyo kubumva ku binyamakuru ngo depite runaka ngo yagize gutya na gutya ngo yavuze gutya na gutya ibyo gusa nibyo mbazi kuko nta kandi kamaro kabo nzi murangiye bire mu nzego ziba mu Rwanda tureke kuvuga ku badepite gusa icyo navuga ku nzego nzi mu Rwanda navuga ngo ifite n'akamaro ifite abaturage akamaro kitwe na nk'abasirikare n'abapolisi izindi zose zisigaye
nta kamaro kazo nta n'inyungu na yani muri mezi kandi bivuge neza babyumva nta nyungu mbabonamo nta n'imimaro narwo arava ngo afite umumaro runaka bamari abaturage kuko nawe mbona umuntu aza akambwira ngo badepite njyewe kubera njyewe muri make uko nakivugaho cy'uko nakifata gusa ngaceceka gaceceka kabisa kuko ntacyo abadepite mbaziho ntacyo bankoreye nta n'icyo nzi bakorewe abandi batari njyewe ahubwo bari azi ko ari abantu bashyizweho n'umuntu ku giti cyabo cy'abamaza ari abakozi biwe ari uzi ko abashyiraho akamenya uko bakuraho uriya bugana n'uzi inyungu ziwe ariko abaturage bo nta muturage wajya aravuga ngo badepite wanjye depite uhese yashyizeho azi uko abayeho azi uko umudepite akora oya abadepite bo rwose muri rusange icyo nabivuga buri Kagame n'uzi kambivuge mu mazina ubundi Kagame n'uzi inyungu z'abadepite biwe niwe washyizeho ni nawe bakorera kunyaka ko nta muturage bakorera bundi n'izi nyungu ya muri rusange njyewe numva ntacyo nakomeza kurenzaho ku bijyanye n'abadepite kabisa kuko sinumva nshaka kuvuga ku bidafite akamaro badepite ntacyo bamaze ngo bazabavaneho cyangwa bazavuge ngo ni abakozi bo bakorera perezidanse bimenye nabyo birangiye ndumva aricyo nabivuga kuko nta gitekerezo nabitanga muri aka kanya icyeke njye naba ngusubije ijambo kuko yandenze kabisa ibyo badepite ntihaze no kubivuga ibintu byinshi cyane urakoze Ngabo ndagira ngo baze mbere yuko ugenda ukiri mu Rwanda utarahava wigeze umenya umudepite wawe wigeze kuko haba n'amatora y'abadepite wigeze umenya umudepite wawe wigeze ugira amahirwe yo kujya gutora umudepite ese niba waranayabonye wabonye abadepite ba PSD bamashyaka yo mu Rwanda hari batandukanye ngo uyitiremo ibyo bintu hari ibyo wigeze ubamo hari icyo uyiziho utakize nta kibazo ariko nagira ngo mbikubaze kuko akenshi hari igihe tuvuga ibintu bakaduhakanya bati murahimba iki nabivuga muri aka kanya cyo kwango banga ukuntu batora depite ngo ukuntu ngo bigenda gute nge wenda ndakeka ibintu byo badepite sinize ntabwo yize mbatora ariko nawe ngo yize mbona umubyeyi wanjye ajya gutora ngo amatora y'abadepite aya urabyumva gusa kandi abantu benshi nyine bumva babivuga banabikoraho cyangwa babitekereza ariko ndakeka ko nta muntu uzi ibyo by'abadepite kurya agarara ngaho akavuga ngo depite runaka ngo naramutoye yaramutoye se nyuma wa murizi arakandi kamara yagigeza amubonaho njye nta nyungu z'abadepite nzi muri rusange numva ari icyo jambo nakoresha ntabyo kabisa urakoze cyane Ngabo urakoze ndagira ngo ukurikiye bakwihanganire dore ntago dukora muri condition nziza tuba turi mu bindi bintu turimo ubwo rero bajye bihanganira andi majwi azamo kuko ibi byose ntago tubikora ari umwuga tubikora ubwo ari gutanga umusanzu mu rugamba turimo ubwo rero ukagukongera usubize kuri mute kugira ngo dukomeze ikiganiro urakoze hanyuma ntuje kure kuko niwe nza gukurikizaho ariko kuri ingingo y'abadepite ndagira ngo ngira akantu mbwira abatabyumva urubyiruko n'abitwa intore bashobora kuza kutunyomoza Perezida Kagame akiri vice president abikoranyeho cyane cyane na Tito Rutaremara kugira ngo bice inzego z'ubuyobozi izo nzego eshatu navuze kare ko ziranze kugira ngo zikore zigomba kuba zigenga iyo zitigenga ntago zikora cyo gihe ziba zikoreshwa kugira ngo ibyo byose babyice babanje gushyiraho icyo bita ngo forum de parti ngo ihuriro ry'amashyaka ya politiki mu Rwanda ngo kubera ngo amateka mabi banyuzemo ngo abanyarwanda bihitemo demokarasi yindi ifite ubudasa bwo gukorana no kumvikana kandi mu by'ukuri mu mahame ya demokarasi n'aya repubulika ishyaka rya opposition riba rifite mu nshingano mu kwiyopoza mu kuvuga ati ibingibi ntabwo tubyemera ndetse no gutanga umuti uhamye ku byo batemera umuti solution
gutanga ibisubizo cyangwa gutanga indi nzira ibintu byanyuzwemo kugira ngo bikosorwe byose bishingiye ku nyungu z'umuturage baraje bakizo forum de parti politique iyo forum abantu bayikontrola abantu bakize igenze bayirimo ni abantu ba FPR none babonye hari n'amashyaka adashaka gukorana nabo cyangwa hari abantu badashaka kuzajya muri ibyo by'amaforum bwo batangira kubahimbira ibyaha barabica abandi barahunga abandi barafungwa abandi barugirengera ari nawo haje baje gusenya bakoresheje amatekinika n'ikinamico baje gusenya ishyaka rya MDR aho naho byatangiriye kugira ngo Kagame Perezida Kagame akontrole acunge abafite mu ntoki ze ibijyanye n'abadepite bose kuko abadepite baturuka mu mashyaka bagahura mu nteko y'abadepite bagahura batowe n'abaturage mu gihe nta matora yabaye mu gihe nta bwisanzure buhari muri ayo matora mu gihe kandi amashyaka atigenga kwerekore muri forum imwe agomba kuvuga rumwe ukibaza nayo mashyaka y'opposition impamvu yitwa opposition bajye bayita baringa cyangwa satelite zayo icyo ni kimwe mu bigaragaza uburyo FPR ibona demokarasi cyangwa ibona amahame ya repubulika kandi ibintu bigira ingaruka ku buzima bw'abaturage ingero ni izo ngizo maze gutanga urundi rugero ngiye kwifashisha ariko ndangirizaho ngira ngo ibintu nabizi mwabonye ko mu Rwanda iyo haje ikibazo niyo cyaba ari ikibazo cy'umuntu ngo toilette ngo ahantu nyine afite toilette yaguye itameze neza ngo yagize ikibazo ibyo byose babigeza kuri Perezida wa Repubulika ufite ihene bamwibye ufite amasambu ngo bamwimye byose bagomba kugeza kuri Perezida Kagame ibyo bintu murabizi niyo umuntu ahuye na karengane ajya kuri za kumuga ngo Nyamagati Perezida Kagame nadutabare nadutabare iki ni kini kimenyetso kigaragaza ko inzego ziri mu Rwanda zidakora umuntu ukora ntagakora umuntu hari bitwa ko akora n'uwo nguwo twita Perezida Kagame n'agatsiko ke abandi baje kumukorera Kabarebe General James Kabarebe ntabwo nzi mu biganiraho n'urubyiruko ntabwo nzi abigisha demokarasi ababwira amahame ya repubulika tugenderaho ababwira ati abadepite banyu nimugira ikibazo mujye mugenda mubarebe nta na hamwe uzabibona kubera ko ari ibikoresho bateretse hariya nkuko mubisobanuye neza abadepite mu Rwanda ntacyo bamariye abaturage inteko nshingamategeko ifata ibyemezo igafata igashingana n'amategeko ari mu nyungu z'abafite imbaraga muri kiriya gihugu bikubira ubutegetsi bikubira ubukungu ariko ndashimira bamwe mu badepite mu bwisanzure bwabo buke cyane mu mutekano muke bagira iyo bavuze ibyo leta idashaka leta FPR idashaka bashogora n'ibibazo harimo bamwe bagiye bavuga bati ibi n'ibi byakozwe ntibyanyuze amategeko ntabyo twamenye ntibyari bikwiriye bakavuga ko bitari bikwiriye bakirinda kujya kunenga cyane ariko bagatinyuka bakabivuga abo ngabo ntibakeke ko turimo kubanenga cyangwa se ko twirengagiza uko kwitanga baba bagize uko ntago ari kwitanga mwatorewe gukorera abaturage ahubwo bamwe muri mwebwe babuza gukorera abaturage abandi mwiyemeje gukorera umuntu kugira ngo mukorere abaturage mu by'ukuri u Rwanda nta leta rufite leta igendera ku mahame ya repubulika ifite inteko nshingamategeko ikorera umuntu umwe iyo ntabwo ari leta reka tujye ku ngingo ya kabiri kubera ko dufite n'igihe kibaze ibintu tuzabigarukaho turasaba abantu badukurikira kuduha ibitekerezo abafite ubuhamya mu buduhe muzatwandikire kuri email mubonaho ngaho abandi muzandike kuri nimero mubonaho ngaho ya WhatsApp muduhe ibitekerezo muduhe ubuhamya tuzabivuga kandi ijambo rifite imbaraga ijambo ririmo kuri rigira imbaraga reka tujye ku ngingo ya kabiri ijyanye n'uwitwa ngo ni ministre w'urubyiruko
wihandagaje akabwira urubyiruko ko ngo rufite amahirwe rugomba kubyaza umusaruro. Muri iryo jambo harimo ibintu bitatu nabonye. Icyambere harimo kubeshya, nta mahirwe urubyiruko rufite. Icya kabiri harimo gukira abantu ku mubyimba ngo bafite amahirwe bagomba kubyaza umusaruro. Ufashe ikinyoma uvuze ko ngo abantu bafite amahirwe kubibyaza umusaruro babyaza umusaruro ibinyoma. Icya gatatu harimo kugambanira urubyiruko aho kugira ngo uze uvuge ibibazo nyakuru bihari unajye mu nama y'iminisitiri uvuge uti ngiye mwamanye inshingano mu gihe mutama ubushobozi bwo kugira ngo izo nshingano zanjye nzubahirize mbivuyemo. Shkida ntabyo bakoze, ahubwo araza akavuga ati ibintu bimeze neza, hari amahirwe, nimuyabyaza umusaruro. Niba urubyiruko rukenye na amakosa yanyu kubera ko hari amahirwe mugomba kubyaza umusaruro, niba mutabyaza umusaruro na amakosa yanyu. Nimwe mutabyaza umusaruro amahirwe tubahereza, tuje no kubibibutsa. Ibi ni ugukina abantu ku mubyimba. Uyu minisitiri ntabwo nzi amazina ye ariko ni ibintu bigayitse. Ndagira ngo Ngabo uri mu bagize urubyiruko ukunda u Rwanda, uko twagiye dukora ibiganiro wagiye umenya n'andi makuru, wagiye umenya ukuri ku bijyanye n'ubuzima bw'igihugu, wari uzi akarengane ariko hari ibyo utari usobanukiwemo. Uyu muministre muhuye Ngabo muhuye ukurikije ibi byose yavuze, uyu muministre muhuye wamubwira iki? Imvugo itomoye, kuvugisha ukuri si ugutukana, si ugusuzugura, ariko mu mvugo itomoye umuntu mwicaranye wamubwira ngo iki? Ijambo ni ryawe. Murakoze cyane. Nanone ahubwo ndabona icyo mvuga none sasa, ariko ntaribagirwa ko amaze gusubiza ikibazo cyanyu mumbajije aka kanya, kandi nizere ko bari bunyihanganire bakomeza kumva urusaku rw'imodoka bitewe n'ahantu ndimo ndagenda ndi mu muhanda ndi gutaha. Buriya hari ibintu maze kubona nimba njye mvuga ni umurengwe baba bafite. Umuntu w'umugabo nk'uriya uzi situwasiyo y'igihugu kirimo, uzi uburyo kiya abavandimwe biwe bene wabo babayeho, uzi uburyo ki urubyiruko rubayeho mu gihugu cyabo bayoboye, akajya ari imbere akabyira urubyiruko ijambo nkaririya cyangwa akavuga akabyira abantu amagambo nkariya azi ko ari kwiyerurutsa cyangwa ari kuvuga ibintu neza nawe azi ko ihangane. Uwo muministre ni umudamu, ntago ari umugabo, ni umudamu cyangwa umukobwa sinzi neza statue, ariko ntago ari umugabo. Ya ndakeka nyine wanda situasiyo ndi kubishyiramo, ndi kuvuga teka n'uri minisitiri wavuze ubu ngubu aba aribo bose kuko ari abaminisitiri nibo nshaka kuvugaho muri rusange, kuko bose bavuga ibyo babanje babwiwe bagomba kuza kuvuga mu bantu. Ndabizi ni umugore niuyoboye urubyiruko. Nibyo komerezaho. Yee nibyo. Sasa icyo nari nshaka kumubwira Gebran akamanze mvuge kuri ngiye twicuranye nk'ahantu akambwira ati wenda nk'ibihe bibazo wambaza cyane ibihe bitekerezo igihe gitekerezo wama, namusaba ibintu bibiri namuheza n'ibitekerezo bibiri. Igitekerezo cya mbere namubwira ngo banza wige kubaho nk'umuntu. Icya kabiri namubwira ati wirinde n'abantu bagushuka. Ndakeka ari nk'iki gitekerezo nge icyo nge namusaba namusaba kudakorera mu kwaha kw'abantu, nkamusaba guha agaciro Abanyarwanda, kuko biriya bintu byose bakora bazi ko baba bakurikiye inda zabo ariko ntabwo baba bazi ukuntu bari kuduhemukira twebwe nk'urubyiruko. Umuntu ajya nkara akavuga ngo urubyiruko ngo rufite amahirwe yo kugira gute mu kihe gihugu cy'u Rwanda? Se niho hantu bari kuvuga hari amahirwe yo gukora nk'urubyiruko? Ese amahirwe ubundi bavuga tutabona cyangwa batabona abandi bariyo cyangwa twe twariyo? Tuvuge ko se k'abanyarwanda urubyiruko rw'abanyarwanda turi abanebwe tudashaka gukora, baduhaye ibyo twakora batweretse ibyo twakora bikatunanira, ariko bajye babanza bavuga ibintu bamenye ko natwe tugomba kubisesenguraho twari tukanabitekereza tukanabivugaho, kandi abo babibyira ari abantu bafite ubwenge ubwonko bwabo batekereza.
ayo mahirwe baho urubyiruko ubundi bavuga ntaya kuryo bayaduhaye ntituyabyaza umusaruro nk'urubyiruko kuryo natwe ibyo kose badushinze ntaya bafite abahubwo abakaduhaye amahirwe kugira ngo dukore ko bajya gufungura ibyashara byabo iyo bimaze iminsi itatu tuza kumva ngo bamufunze ngo bamufungiye ngo ngo ibikorwa yakoraga uwo ngo niwagahaye urubyiruko akazi kuri ko aragenda hari akavuga ngo bahaye amahirwe ngo urubyiruko ngo ririya jambo ryarangiye njyewe nararyumvise no mugize ngo ndangize ibyo yakomeje kuvuga inyuma ko ndetse numva ko ni ibintu baza kuduteramo ni propaganda zabo zo kuduteramo ibyo bintu kugira ngo batwereke ukuntu igihugu kimeze neza mbere ku rubyiruko ubundi baba bazi ko bari kutubeshyera kubera iki ababeshya abanyarwanda kubera iki bareke gukomeza kudukomeretsa imiteme yacu ko narabivuze ngo ibi bikomeza gukomeza kudushyiraho bakomeza kudutera ibisebe umunsi tuziyemeza kubyomora nk'urubyiruko cyangwa nk'abanyarwanda nibo intambara izava mu icyo gihugu cyabo bazayitegesha bazayitega amaboko abiri urebe muri iyo minsi ukoreye kumva ngo umuntu ngo yapfuye ngo umuntu yiyahuye ngo ku musozi ngo arebero ngo yagize gute izo mpfu zato na hatoya nibwo bwaba ari urubyiruko hagati yabo bari kwicana ku mpamvu runaka z'ubukene cyangwa z'ibindi bibazo bindi runaka bibabangamiye batavuga ngo nyine ngo batobore bavuge babwire abayobozi babo ikibazo bafite kuko njye sinumva igihugu bavuga gifite umutekano nk'u Rwanda nk'uko bahora babitubwira babitubeshya nako siko ndakeka nta kuri kubirimo sinkeka ko izi mpfu za hato na hato duhora tubona cyangwa duhora kumva nyine buri munsi twakagombye kuba zihari cyangwa hari n'iziriho uyu muminisitiri ikintu namuvugaho kabisa umwana mubi ariko mvuga nakunda urubyiruko abahagarariye yarabarushye umwana mubi kabisa ku minisitiri ngo urubyiruko ngiye bageze kuri ibintu nk'ibyo ngibyo abantu baba bavuze ibintu bazi ko ari ibinyoma baba ari no kubeshya abanyarwanda birambabaza cyane bikanankomeretsa kuko baba bazi ko ibyo bari kutubwira twebwe tubizi ko ari ibinyoma kandi si twenyine hari n'abandi babasha kwivuganira n'ubwo baba bafite ubwoba bagifite ubwoba murambakangurira ngo batobore bavuge bivuganire nibativuganira akazi kabo ko bariroha akaboko bariroha ngewe mu biroha nabivuyemo ngo narorohamutse ntawe nyishwe n'umwuzure cyangwa n'amazi ushaka guhangana nabo abereka amakosa ahantu ngabo naguciyemo ijambo ni akabazo ka nyuma kajyanye n'icyo kibazo twavuganiragaho aho ngaho uri singa ko bavuga amazina ariko aho ngaho uri hari abantu benshi mu bagize urubyiruko b'abanyarwanda muri kumwe mujya muhura abo bose bavuga ko bafite imyaka ingahe niba ari urubyiruko kuko ikibazo mufite gifite ishingiro mu kubaza imyaka yabo kuko yari abantu bakuru cyane baravuga ati abangaba ni abanzi b'igihugu basize bakoze jenoside cyangwa bagiye bibye bakaba barahunze bagiye pangara haza kuko ntibabivuga niba ari urubyiruko bakiri bato mungana imyaka ubwo icyo gihe turabibona mu yindi suba ahari abantu bahari aho ngaho muri kumwe abenshi mu bo mwaganiriye ubona ko baba barapfuye mu Rwanda kubera izihe mpamvu kandi niba byanashoboka kuzatubwira nabo tubavugishe bagira icyo babwira minisitiri uza kubakina ku mubyimba gira icyo utubwira kuri icyo kintu yego murakoze cyane hano muri Kenya ho ngo njye narahageze nze ko ari njyewe muntu buriya uje kuba nko muri Kenya mvuga ati bazaba bantangarira bavuga ati se uva he nimvuga ati mva nkwenda nko mu Rwanda abantu bose bikanga ati se nawe subi namwe mubina narahageze masanga ari abanyarwanda benshi Nairobi benshi nta n'abantu bakuru bahari n'abana b'abasore bakiri batoya barangije kwiga abe njye narakubwiye ngo nubaka kanya njye najya ku modoka zivuye i Kigali zizanye abantu mwagarara kuri stage yabo nta minota buri modoka yageza ni ubirageza hano urubyiruko aba abana b'abasore cyangwa abakobwa atari munsi ya 10 mubeshye kabisa ntago barenga munsi y'icumi buri munsi niba winjira mu gihugu ndakeka n'abahari ubu ngubu bose nta muntu urengeje imyaka 30 uhari habe n'uyu n'umwe ni abantu bavutse nyuma ya jenoside bose
bose bose muri rusange kandi akeka ko bose buri wese afite agahinda kiwe naho ibyo kubangwa na banzi b'igihugu ntange se sindageza n'imyaka 25 ubwo barenda baheraye banyita umwanzi w'igihugu muri rusange aho kuko nge nahunze ibibazo by'umuryango kandi nako navaho ni bibazo by'umuryango wanje wagize ni bibazo by'umuryango wanje wahuriyemo wahuye ngo wisanzemo ubitewe n'ubuyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda bw'abayobozi kamvuge gutyo n'abandi bari hano bose buganira bakakubwira ati ni ubukene yani abandi babahunze ibindi bibazo nyine n'ari n'ukuganiriza ukumbugize agahinda yakubwira ati narangije kwiga university ibi n'ibi ariko naribaza imyaka 2 ntakora yagera ahangaha twe dutuye usanga hari nk'umwana ukorera nk'ibihumbi 15 wenda byo muri iki gihugu tubamo ugasanga akora nka miliyoni arishimye bahe ubuzima bwiza akajya kubwira ati amafaranga nubwo ari makeya birutwa kwirwa nicaye mu iri iwacu so njyewe nimba ari bishoboka bino bavuga ngo abantu baba batekinitse nta muriyo nshyiramo umugozi nawe yize tekinika n'abandi bari hano ndizera neza kwirira ijwi ryanjye bararinzi bazatira intambwe nabo bavuge bavuge ibibazo byabo n'abandi bari mu Rwanda bose nabo bazagirire batangire bavuge kandi ndabibashishikariza kandi ndabisengera njyewe ndabisengera ndabisaba kuko ndakeka ukuri kuraganza nimba koko bumva ko bafite ukuri bazatuganza ariko ngenezera ko kuri kwanjye cyane kuri kwacu kuzaganza naye ibyo bavuga bya ngo ni abanzi b'igihumbi ijambo ryo ntabwo mbashaka ko ari umuntu uri rivuga kuko turanga igihugu cyacu tucyangira ikigo twakivukiyemo twifuzaga kugikuriramo n'ubwo byanze ariko kubera imana wenda hari igihe tuzakizagera nyine tugatahuka nyine amahoro yabonetse twabonye ubuyobozi bwiza atari ubu ngubu butumenesha akoze urakoze murumuna wacu Ngabo Patrick ku bitekerezo byawe byiza mu by'ukuri ni ibintu wabushyize kuri mute tugakomeza ariko ibintu uvuze ibitekerezo utanga mu by'ukuri ibi bintu ni byiza cyane kuko biduha icyizere cy'uko nubwo hari abantu FPL yabujije kwiga ngo batere imbere isenye ireme ry'uburezi bakenesha kugira ngo batabone amafaranga yo kwiga kuko igihugu nka kiriya gitegekwa n'abantu b'abagome b'ibisambo bashimishwa no kubona urubyiruko cyane cyane abaturage bose muri rusange ari abantu badashishoza badatekereza batazi ibiva niyo bigana kuko nicyo gituma bahora ku butegetsi abaturage bose bajijutse bakamenya ibintu byose uko bimeze bakamenya uburenganzira bwabo bakamenya intege nke z'aba bantu bakoresha iterabwoba ntago FPL kubikiriho rero kumva abantu nkawe batekereza gutyo ko ngiye ikintu nkuyemo n'urukundo nyarwo rw'igihugu urakoze rero reka nge kuri David Kayitare nawe kuri ingingo uyu minisitiri byavuze kandi David Kayitare nibishoboka hari umuntu wadusubije kuri ku kiganiro twigeze gukora abadukurikira mujye mwihangana harabo dushimira kubera ko batanze ibitekerezo byabo kandi mutubare ntabwo twabisoma byose ariko nk'abatunenga ntabwo tuzabatuka abatunenga n'abadutuka ntabwo tuzabatuka tujye tubasubiza uko tubibona hari umuntu witwa ngo Fils Matimba mu kiganiro cy'urubyiruko twise ngo iminsi iri imbere izahinyuza FPL mu ntambara yashoyemo igihugu kandi itabishoboye Rutongo Fils Matimba 401 yaravuze ati mufite ubwoba bw'iki mureke FPL bayobore kuko mwebwe byarabananiye amaraso ameneka ni ukubera bamwe muri mwe mudashaka kumva ubutegetsi buriho ntacyo butwaye iyo witwaye neza turabibona kandi tuzi kugereranya ingoma zahise iki kintu ntuze kukibagirwa utubwire icyo utekereza kuri uyu ministre rwose ufate iminota itari myinshi ariko n'uyu muntu nge sinze kumusubiza ndakureka umusubize kuko ndibwira ko ari umuntu uri mu Rwanda cyangwa se umuntu wigiza nkana ndakureka uze kumusubiza nk'umuntu uri mu gihugu ijambo ni ryawe muvandimwe Kayitare urakoze
Vandimwe kumpa ijambo kwa mwaho ndabashimira kuba mwatanze ibitekerezo ndashimira Ngabo nawe ndagushimira kuba ukomeje kudushyira mu murongo ukomeje kutuha umurongo tugenderaho kuganira kuduha navuga nk'amahirwe ahangaha ikintu navuga kuri Minister Rosemary Mbabazi w'urubyiruko uherutse kugendera kano gace ndimo Burasirazuba district hano imbibi niyo ndimo nge nari nzi ko hari agashya azanye nari nzi ko wenda azanye ibyarahani byo kudodesha ibikoresho byo guha urubyiruko kugira ngo rwihangire imirimo ariko indirimbo ni ya yindi intero ni ya yindi inyikirizo ni ya yindi ni ukwihangira imirimo ibyo nk'ibyo urwo rugendo yakoze ni amavuta ya leta n'ibindi byangiritse bidafite umusaruro mu rubyiruko nk'uko bisanzwe nk'uko leta ihora ivuga kwihangira imirimo from zero uhereye kuri zero ibyo bintu ni ibintu bigoranye ni nka bya biganiro byo kuri Radio Rwanda byitwa ngo ni kazi aho bakubwira ngo umuntu yatangiye bucya n'ifoto y'inka atera imbere ngo none ubungubu twarakize abari hano mu Rwanda bo bajya babyumva bakeka nta rubyiruko rucyumva icyo kiganiro bajyaga bacyumva kera ariko barakivumbuye bamenya yuko ari ibintu byo kubeshya ari ibintu nawe uzacyumve muvandimwe wumve ibivugirwamo we n'abandi bumva ariko ntacyo muzakuramo ni ukumva amateshwa gusa minisita rero kuba yarasuye urubyiruko kandi akomeje n'icyo gikorwa ibyo ngibyo nta gitangaza kirimo nta gishya kirimo ni ibisanzwe ko urubyiruko ruhozwa aho ngaho hagati aho ngaho umwijima barwereka ko hari leta cyangwa se ubuyobozi cyangwa ubutegetsi nako urimo kubatekerezaho ariko mu by'ukuri urubyiruko rukomeje kujya mu maprizo minisitiri yarari na gavana w'intara y'Iburasirazuba bari barimo kuvuga ngo birinde ngo ibiyobyabwenge bamwe na bamwe babijyamo kubera nta mahitamo kubera kwa gushaka gusinzira kwa kuba idle kuba udafite imirimo kuba ibibazo byakurenze by'ubukene n'ibindi bitandukanye biterwa n'ubuyobozi n'ubutegetsi bubi nk'uko nabivuze bagahitamo kwiyahuza ibiyobyabwenge we hari izina ry'ukunda gukoresha nibagiwe ariko niryo ryanyarya ariko ndatekereza ko n'ubwo ngubwo ndi mu nzira nsobanura ariko byumvikana minisita rero kimwe n'uwamutumye kimwe n'uwakorera kuko hano mu Rwanda tumaze kubona ko nta buyobozi buhaba ahubwo umuntu utanga order ari umuntu umwe umuntu utanga mabwiriza ibyo kugenderaho ari umuntu umwe minisita nawe yaje avuga bya bindi bisanzwe ngo mukoreshe amahirwe mwahawe ariko mu by'ukuri nta kintu gishyashya nta reme ry'uburezi bahawe ntaki warangiza ukavuga ngo mukoreshe amahirwe mwahawe ibyo ngibyo ni ukuyobya uburari ibyo ngibyo ni propaganda ibyo ngibyo ni ukwereka urubyiruko ko baturi inyuma ariko mu by'ukuri nta muntu utwitayeho ni nayo mpamvu amagereza yuzuye urubyiruko bari hano mu Rwanda bo barabizi wenda abatari mu Rwanda ntago babizi ariko abari hano mu Rwanda barabizi hari za transite ahantu bita ngo ni mu nzererezi ugasanga bashyizeyo
abantu b'abagabo, abantu bafite aho baturuka, abantu bafite adresi, barangiza bakabita inzererezi. Nta cyaha bakoze kuko ntabwo bajya baca mu butabera ngo hakurikijwe prosesi bajye mu bushinjacyaha bashinje ibyaha, urukiko narwo rubagira abere cyangwa se rubakatire ibyaha imyaka iyi n'iyi. Ibyo byose ni ibyerekana yuko urubyiruko rudatekerezwaho n'iyi leta itegetse u Rwanda. Rero urubyiruko, Banyarwanda, Banyarwandakazi, brothers and sisters, nk'uko hano mu Rwanda tujya tubivuga, iyo ni ijambo rikunda gukoreshwa mu rubyiruko. Ndagira ngo rwose mbisabira ikintu kimwe, murebe, mushishoze, maze murwanye iri tekinika. Uku kubeshya urubyiruko barumarira mu magereza, barumarira mu gisirikare, umuryango ufunguye n'uwo mu gisirikare gusa. Iyindi mirimo yose harimo ikimenyane, murabizi, ujya gukora interview y'umurimo, nyir'umurimo ahari, abatwumva bazabitangemo comments n'ibitekerezo. Ndabashishikariza gufata pozisiyo cyangwa se umwanya wo kugira ngo mujye mu ruhande rwo kurwanya ikibi, mujye mu ruhande rwo kurwanya ibitagenda neza. Ariko nk'uko bisanzwe bazavuga ko murwanya leta, ariko ntibizabaca intege kuko hari abantu benshi banenze imikorere, imitegekere, uburyo Abanyarwanda bayobowe, uburyo urubyiruko rubeshywa. Urubyiruko ni rizo mbaraga z'igihugu, ariko usanga ibibera hano namwe murabizi, cyane cyane mbabwira ababera baba hano mu Rwanda n'abandi bari hanze, wenda barabyumva, ariko abari hano mu Rwanda byo barabibona, bibabaho, babibona cyane kurenza abandi badahari. Rero urubyiruko ni mwebwe muzirwanaho, ni mwebwe muzigeza aheza, ni mwebwe muzigeza ku byo mushaka, mukeneye, ugomba kubigiramo uruhare. Mwashinga ufite ubushobozi, ufite amahirwe yo kuba yashinga uburyo yashyira hanze ijwi, yatabariza urundi rubyiruko rugenzi rwe, yabikora. Utabufite nabwo akaza tukiyunga, tukarwanya imitegekere mibi, tukanenga, tukirukana iyi mitegekere mibi iri mu Rwanda, iri mu rubyiruko. Aho urubyiruko rwo mu Rwanda, namwe murabizi uko mubayeho, baratubuza kugira icyo tuvuga ku bintu bya politics. Wavuga uti ariko amasoko ya leta atangwa gute? Umuntu akavuga ati ha, turashaka kwikora. Ubwo rero ibyo ni ibyerekana yuko ari kwa kutuyoborera mu bwoba. Mu by'ukuri nta cyaha uba ukoze, ushobora no gutanga umusanzu, ushobora no gusobanukirwa. Ubajije nk'ikibazo, ariko ikintu kiba kibabaje ni uko abandi cyangwa se abantu babirebera mu buryo bw'uko urimo gushaka kwivanga mu bya politiki. Ubwo uba wapfuye, which means urimo kujya muri denja, kandi ni ikibazo kiri common. Urwo ni urugero rw'ikibazo mvuze. Hari n'ibindi ushobora kuvuga uti ariko ukajya nko kuri radiyo ugatelefona nko kuri radiyo, ni urugero, cyangwa se ahandi hantu uri bwumve n'abantu benshi bavuga uti inteko ishinga amategeko izadusobanurire ku bantu baraswa bari suspect ku byaha runaka, ko tugenda twumva hari impfu zitandukanye, inteko ishinga amategeko izabaze abashinzwe umutekano uburyo ibyo bintu bikorwa, ko tutari twumva n'umuntu byibuze warashwe ukuguru. Tumenye nubwo baba bakekwaho ibyaha, burya ariga Abanyarwanda bagomba kumenya ko umuntu wese ukekwaho icyaha aba atari umunyacyaha, kuko hari n'abagenda bagafungwa imyaka 15, 20, ukazataha uri umwere nta cyaha wararenganye. Ukurengana ni ibintu bisanzwe,
taspekti nabwo ntabwo nshaka kuvuga ko nta banyabyaha cyangwa se ibyaha bidakorwa hano mu Rwanda cyangwa n'ahandi ku isi, ahubwo ndashaka kuvuga ko bagomba gutreatinga uwo muntu cyangwa se kumufata umuntu ukekwaho atari kumufata nk'igisambo. Kubona igisa niyo yaba yemera icyaha cyangwa yaragikoze nta gihano cyo kurasa umuntu kiba gihari. Urwo ni urugero rero natangaga. Urubyiruko nimuhaguruke, urubyiruko mugira ikintu muvuga ku bintu byo guhindura itegeko nshinga. Ibyo ngibyo byo nta muntu ujya ubivugaho, ntekereza ko bibangamiye benshi. Usanga abantu tuganira bagira gutyo ukumva abantu barijujuta, ariko ni kwa kubura ubwisanzure abantu bakabaye bagira icyo babivugaho n'ibindi byinshi bitandukanye. Urakoze muvandimwe, ariko nta aho ngaho bijyanye na minister, urumva uruzinduko yakoreye hano mu ntara y'Iburasirazuba ari icyo naruvugaho, ari ugushinyagurira urubyiruko, ari inyikiriza intera ya yindi nyikiriza ari ya yindi nta gishya yazanye, ahubwo ni ugutinya no kumva ibi biganiro by'urubyiruko dukora n'ahandi hatandukanye. Ntabwo ari twebwe twenyine tuvuga ibibazo biri mu Rwanda, ariko twebwe turi mu bantu ba mbere cyangwa se bavuga, kuko dufite n'ikiganiro cy'urubyiruko aricyo turimo. Leta cyangwa se minisiteri ayoboye babonye ko urubyiruko turimo kugenda turubwira ibibazo turimo, tukangurira guhaguruka no kugira no menya ko dufite turi Abanyarwanda kandi dufite agaciro, dufite n'uburenganzira bwacu. Aha ngaha nkabona ariyo mpamvu Leta yongeye kohereza intumwa zayo cyangwa se abakozi bayo kongera kujya kubeshya urubyiruko. Ariko urubyiruko ndabizi neza ko rurambiwe, ndabizi neza ko rubona ibirimo kurukorerwa, kuko hano mu Rwanda hano Nyagatare ganira n'urubyiruko tekereza by'urubyiruko umuntu uri mu bantu. Ndabizi neza ko urubyiruko rurambiwe, ahubwo habuze uburyo bwo kugira ngo rushirike ubwoba, ariko ndarusaba gushirika ubwoba. Iki ngiki rero ndumva aricyo nakivugaho, ndumva nakisoreza aho ngaho. Reka nsubize uriya muntu uriya muvandimwe watwandikiye. Iki ibintu yanditse uyu muntu witwa Matimba yaravuze nk'uko wabivuze iti mufite ubwoba bw'iki, mureke FPR ibayobore kuko mwebwe byarabananiye. Amaraso ameneka ni ukubera bamwe muri mwe mudashaka kumva ubutegetsi buriho, ntacyo butwaye iyo witwaye neza. Urabibona kandi tuzi kugereranya ingoma zahise. Ikintu navuga namusubiza iri jambo cyangwa se iyi comment ye niyo gushinyagura. Iyi comment ye ni comment itarimo gushyira mu gaciro cyangwa se itarimo gutekereza ku buzima bw'abantu, kuko ibingibi bavuga ngo ni uko kumva Leta. Ibingibi mbega ibi bibazo tuba turimo kuvuga, ibibazo tuba tuvuga byugarije Abanyarwanda, nibyo yewe n'abandi bita kutumva Leta. Ariko mu by'ukuri njyewe nkunda igihugu cyanjye, kandi twarabivuze ko igihugu atari imigezi, igihugu si amashyamba, ahubwo igihugu ni abantu. Njyewe rero nkunda Abanyarwanda, nkunda Rwanda igihugu cyanjye, niyo mpamvu mba ndimo kubatabariza. Uyu nguyu rero uvuga ko abantu bamwe bagomba gupfa kubera kutumva Leta, kutumva avuga, ntabwo ndimo kugusobanukirwa. Kutumva avuga ni kwa guceceka, ni kwa kwambara agapfukamunwa. Ariko ndagira ngo mubwire ko
ubwo ibyo ngibyo yita kutumva leta nawe bizamugirira akamaro mu gihe bizaba byabaye successful nibwo azabona inyungu zabyo nibwo azabona icyo yavugaga ku kutumva leta ndabona ashyigikiye ubwicanyi ndabona ashyigikiye imena amaraso ngo ku bantu batumva leta ariko kumva leta avuga tumva leta avuga ntabwo ndimo kubisobanukirwa ariko urumva ari arimo kubuza abantu guceceka nawe ni umunyagitugu abandi ndumva ari icyo ngicyo namusubiza nawe wagira ikintu ubivugaho niba ari cyo babivugaho urakoze wasubirana ijambo yego umuvandimwe Kayitare ndanjye ntabwo ndi butinde ku byo yavuze ariko nabonyemo nyine wigeze gukora ikiganiro udusobanurira ukuntu abantu bageze mu matorero ibyo bigishwa uko bagomba gufata leta uwo muntu biragaragara kuri we nta muntu ugomba kunenga leta icyo ni icya mbere uwo muntu biragaragara ko avuga n'ibintu atazi kuvuga ngo tuzi kugereranya uko leta zagiye zisimburanwa leta ashobora kuba ataranamenye bitavuze ko tutirimo kuzishimanyiza ariko ntabwo wagereranya ibintu utamenye icya nyuma urabona ko kuri we niba hari ibibazo ntitugomba no kubivuga ntitugomba kubigereka kuri leta ubwo wenda bifite ahandi bituruka leta yo rwose imeze neza hanyuma ngo abantu bamenye amaraso ibintu nk'ibyo urabona ko niza ntero z'abantu banyuzwe mu matorero bitwa ko ari intore kuko intore nyayo nta nubwo yitwa ntabwo yitwara kuko nanga ivuga ibintu itazi cyangwa se ngo ijye no kurwana ibintu itazi impamvu irwana nabyo ngo rero icyo nakunze mu byo wamusubije ni uko wamwise uti wabuze uti reka dusubize uyu muvandimwe ubwo rero yumve ko ari umuvandimwe wacu ntabwo tumwanga kubera ko tudahuje ibitekerezo ariko nahungeta abaturage nagirira abaturage n'aba akagambana ubutabera muzamubona cyangwa se azisobanura imbere y'ubutabera njye nicyo namubwira nta kindi hanyuma ndatinze rero ikiganiro cyacu ndagira ngo tugisoreze ahangaha tubwira abadukurikiye ko tuzagaruka vuba cyane kuganira no ku bindi birebana na Congo ariko ndagira ngo mbashimire cyane ku butwari bwanyu ukomeje kugaragaza mu kuvuga ibitekerezo byanyu ibi ni ibintu byoroshye kuvuga igitekerezo cyawe ntabwo ari ugutera gerenade ntabwo ari ukurasana ni ukuvuga igitekerezo cyawe ibi rero ni intangiriro nshaka ko nibagiwe gato aba yes ufata ijambo nta kibazo hari akantu gato nibagiye kongeraho ku gusubiza uriya muvandimwe agomba kumenya yuko kugereranya ingoma ari ibintu bihabanye kuko urugero ushaka nk'iyi ngoma iriho uravuga ngo nta ngoma itica ishobora kuba iriho yica wenda izayisimbura ikaza wenda n'urugero itica ariko ibuza abantu kuvuga urumva ko ntabwo tukwiye kugereranya ahubwo tugomba gufata ibintu byiza nubwo byaba biri unique bisa ukwabyo ariko bifite ibintu byiza ku mpande zose atari ukuvuga ngo ingoma yabanjirije ya Habyarimana yari ifite ivangura ry'amoko iyi ngiyi ntaryo ngo noneho iyi ngiyi ibe yica abatavuga rumwe nayo cyangwa se ifunga abatavuga rumwe nayo uvuge ngo ugereranye ushyire ku munzani ureba ikora ibyaha byinshi yakoze ibyaha byinshi uvuge ngo no ugomba nirya reme ry'uburezi niho naho ryapfiriye n'izo nyungu leta ikuramo kubona abantu cyangwa urubyiruko abantu bize bashobora gutekereza muri iyo ango yo kugereranya rigimu cyangwa se ingoma bakurikije amabi izo ngoma zakoze cyangwa se zikora ibyo ngibyo rero ntaho bihuriye tugomba kubaka igihugu kitarimo kwica kitarimo gufunga umunwa cyangwa se agapfukamunwa abantu bakisanzura abantu z
inzego zigakora zisanzuye iyo ngiyo niyo rigimu nziza naho kuvuga ngo kugereranya muvandimwe matimba kugereranya rigimu uzongera revising neza uzasoma ibitabo za shiremwe unyura bwenge yawe uzasanga kugereranya ingoma kuvuga ngo tugereranyije na uzasanga bidakwiye ahubwo tugomba gukora niyo byaba ingoma ikora ibintu byayo utagereranyije n'ibindi ariko ari ibintu byiza atarivuga ngo iyingiyi yakoze iki n'iki iyingiyi ikora iki n'iki ngo iki ngiki nicyo gitoya ugereranyije na no tugomba gukora ibintu byiza nta kugereranya aho niho ibintu bipfira aho niho ireme ry'uburezi ryapfiriye leta naho ngaho yungukira kugira ngo igume ku butegetsi igihe kirekire yoboye abantu buka butama ndumva ari icyo ngicyo nabi kugaho urakoze muvandi yego David urakoze kuri iyo ngingo unamusubije neza umuhaye n'isomo ryiza ariko nanjye nkunganire ntabwo nyuranye nawe ariko ndakunganira ntabwo abanyarwanda dufite umuvumo wo guhitamo hagati y'ingoma mbi uko zagiye zisimburana kuko njye mpamya ko y'ubwami bugenda neza nta bibazo byaba byarabaye itanukina ntiba yarabaye iyo abakoze iyo revolisiyo itanukenda bitwara neza Habyarimana ntaba barakoze iyo kudetaye nawe kandi yayikora ibyo aje gukosora ngo akabikosora ntago FPL iba yaravutse FPL nayo ibyavuze ko ije gukosora twabivuze kare yizi kabigenza neza nta ndugo tuba tuvuga ibi byose tuba turi mu kuvuga duti reka dutere imbere muri ngingo iyi ni ntabwo rero abanyarwanda bagomba kumva yuko tugomba absolument ko nta yandi mahitamo dufite tugomba guhitamo ngo hagati y'ibibi uko byagiye bisimburana reka da impinduka dushaka impinduka turimo ni impinduka zo kuzana ibintu byiza ingoma yishe umuntu umwe cyangwa yishe abantu ijana kuri twebwe ingoma igomba kubaha uburenganzira bwa kiramo umuntu ingoma igomba gukorera abaturage niba waraje ugakorera abaturage miliyoni eshatu kuri miliyoni eshatu ntabwo tuzagushyigikira ngo nuko ngo uwagusimbuye akorera abaturage miliyoni imwe kuri miliyoni eshatu ntabwo bishoboka ngira urwo rugamba ntabwo rwibonamo nibona mu rugamba rwo gukora leta igomba gukorera abaturage ko nicyo leta ibigiraho nicyo leta imaze nicyo leta ishinzwe ubwo nagira ngo dusubire ikiganiro cyacu wende inyungu tuzanayiganiraho ndumva na Jean Paul turayishimiye rigeze kuza mu kiganiro ati tuzabiganiraho tuvuge no kuri opposition n'ibiki tuzabigarukaho ariko mbere yuko ngenda reka maze numve niba umuvandimwe ngabo nawe hari icyo ashaka gusubiza uyu muntu kidahari twakomeza tukarangiza ikiganiro cyacu ariko gihari ntitumwime ijambo nawe agira icyo avuga niba agifite atagifite nabwo nta kibazo ngabo hari icyo wumva wasubiza uyu muntu mu byo yavuze ngabo ashobora kuba afite ikibazo cya tekinike ubwo rero abari badukurikiye turongera tubashimire tubaragize imana muri gahunda zanyu zose murimo abari mu bibazo reka mbahumurize ntabahagihamya ariko mbahumurize ko iminsi mibi FPL yadukizemo twese abanyarwanda irimo kugana ku musozo ibindi ubuzima amateka imana ibyo byose tuzayibona ubuzima buzabitwereka igihe kizabitwereka imana izabitwereka mbaragize imana kandi mbashimire ko mukomeje kudukurikira muri benshi uru rubuga rw'urubyiruko rurafunguye kubo tubibona kimwe kubo tutabibona kimwe n'uwo ministri Rosemary Mbabazi niba nibuka neza nawe uru rubuga rwose igihe azashakuza kutunyomoza azaze tuzamuha ikazi nubwo tuzi ko atazaza kubera ko ntabwo ushobora kuvugira ikinyoma ngo bikunde cyane cyane ubwira abantu bazi ibyo bavuga ubwo rero reka mbashimire mbabwira nti naho ubutaha murakoze.
come, come.